Muraho neza. Murakaze ku DSM Motivation Channel. Kuko twagiye tubivuga mu yandi ma video twakoze, ini platform ya motivation speech. Mu rurimi rwacu ni channel izagenda ivuga henjuru yo gukomeza abantu cyangwa se gusubizamo abantu intege muri ubu buzima turimo. Ndizera ko twemezanye na buri muntu wese mu buzima habamo ibyiza akabamo n'ibibi. So mu minsi ishize hagiye nagiye numva uwo mutwaro ariko nkagenda mbisuzugura, ariko bigera ahantu navuga ko byandushije imbaraga, niyo mpamvu nahisemo kuzoza mvuga henjuru ya sije injemo cyangwa se henjuru y'ikintu numva kiri ku mutima muri iyo minsi. Muri make uyu munsi nifuje kuvuga henjuru y'ubuzima. What is life? Ubuzima ni iki? Ubuzima ni igitabo kinini. Ubuzima ni inyanja nini. Ubuzima butangira iyo umuntu avutse kugeza avuye muri iyi si. So nifuje kuvuga henjuru y'ubuzima. Kuri njyewe ubuzima icya mbere na udefinire ubuzima, ubuzima ni nk'intambara. Baro, intambara kumufano wonyine Ukraine kiragwana na Russia. Ubuzima mufata nk'intambara. Ikindi kintu cya kabiri, ubuzima mufata ni nka games, ni nk'imikino, ni umukino. Wenda urashaka kuvuga ubuzima ni nk'intambara gute cyangwa se ubuzima ni nk'imikino gute? Reka mbe nkubisobanuraho bukeya. Ubuzima aho buhuriye n'intambara cyangwa se connection, ukuntu nahuza cyangwa se na linkinga ubuzima n'intambara cyangwa se ubuzima n'imikino, nuko mu buzima habamo gutsindwa no gutsinda. No mu ntambara iyo abantu babiri barwana, umwe azatsinda cyangwa undi agatsindwa cyangwa bombi bakanganya imbaraga. N'imikino tuvuge football, amakipe abiri azakina, imwe igatsinda iyindi igatsindwa cyangwa zikangana. Ariko mostly mu mikino habamo gutsindwa no gutsindwa. Iyo nkuko tubizi twese, iyo hari shampiyona imikino iziba amakipe yonganya akagira gute, ariko finally hari zitwara igikombe. So ubuzima nuko na udefinire ubuzima nk'imikino habamo gutsindwa no gutsinda. Ubuzima ni nk'intambara, hari abatsi iyo abantu babiri agwana umwe aratsinda undi agatsinda. So ubuzima rero ni ukomeza. Muri make muri ubu buzima icyo nshaka kuvuga, point, the main point cyangwa se ikintu wasigarana, ikintu wafata muri ubu buzima, ni uko habamo gutsindwa no gutsinda. Hanyuma rero icyo nshaka kuvuga hirya y'iryo jambo, nuko muri ubu buzima ntugacike intege. Ku ntego zawe wihaye uharanira kugera ku kintu, eda ugahura na challenge runaka ntukigereho ugatsindwa, ukagerageza ituru nyinshi ariko bikanga ugatsindwa. Icyo nakubwira, ntugacike intege, guma ugerageze. Niba utsinzwe rimwe cyangwa kabiri cyangwa gatatu, ntibivuze ko irya kane utatsinda. Kandi nutsinda uzabona atsinze kubera ko uzoba ugeze ku cyo wifuje kugeraho. Kandi nunakigeraho, ziraturu watsinzwe inyuma ntabwo uzaba ukizibuka kubera ko uzoba warageze ku cyo wifuje kugeraho. Reka mbahe umufano uri tipike, nimba ariko nabivuga umufano ufatika mbese mu bintu byumvikana. Mu minsi ishize nagerageje gushaka ni driving license ya hano, niyo bita class 4. So nakoze ingenzi zitanu mpa intsindo, ariko ku ya gatandatu ndayibona. Ubwo nibwo buzima, natsinzwe gatanu 5 times. Ngenda nkura ngatsindwa, ijya gatandatu narayibonye. Ubu nyine ndayifite,
icyo nshaka kuyikoresha ubunyine nakikoresha. Mbese ubuzima ni uruvange rwo gutsinda no gutsindwa. So nawe wompa uwundi mufano w'ubuzima, nawe wompa umufano w'ibindi wagerageje utsindwa rimwe cyangwa kabiri cyangwa gatatu, bwa kandi uratsinda ugera kuri cya kintu wifuzaga kugeraho. So kuri wewe wumva ko watsinzwe mu buzima cyangwa se byagoranye mu buzima, ikintu nokubwira tukemere gutsinda. Kubera ko nucika intege muri ubu buzima biragoye ko uzogera ku ntego zawe cyangwa se ibyo wifuzaga kugera, biragoye warashitse intege mu buzima, biragoye ko wabigeraho. Ariko nudacika intege ugakomeza ugapushinga ugakomeza imbere ugakomeza imbere, kubwije ukuri neza yuko uzagera kucyo wifuje kugera, uzogera ku ntego zawe. So bene data ndatinze, muri ubu buzima ntugacika intege, muri ubu buzima keep fighting, komeza ugerageze, nutsindwe uyu munsi ugerageze, nutsindwe ejo ugerageze, kuzageza utsinze ugeze kucyo wifuza kugera. Irindi jambo nkeneye kukubwira, kubera ko nutsindwa muri ubuzima nusarendinga cyangwa se nupfukamira ubuzima nucika intege, icya mbere icyo nakubwira, uzaba ufailings. Gutsindwa si ugufailinga, ahubwo gucika intege cyangwa se kutongera kugerageza cya kintu niko gutsindwa. Ariko gutsindwa ugifite positive mind, intekerezo nziza zo kuma kugerageza, ntabwo uba watsinzwe, ejo uzagera kuri cya kintu. So muri make icyo nashaka kuvuga, tugacika intege muri ubuzima, keep fighting, keep pushing, komeza murambabarira, komeza ugerageze, komeza ayo mahirwe. N'ikindi kintu sorry, n'ikindi kintu nifuza kuvuga, nutsindwe nucika intege muri ubuzima, nta muntu uzakubaha, nta muntu uzakugirira imbabazi. Nubwo bozi kugirira, ariko wewe wenyine muri wewe washitse intege, biragoye ko hari icyo uzagera. So intego y'uyu munsi cyangwa se the main purpose ni ukubwira abantu ngo ubuzima, kuko nabivuze hariya inyuma, ubuzima ni nk'intambara, habamo gutsindwa no gutsinda. Ubuzima ni nk'imikino, uyu munsi ikipe iratsindwa, ejo igatsinda, ejo igatsinda ikazatwara igikombe. So ubuzima ni uko bumeze. Muri makeya icyo navuga ndangiza, ndashaka kubwira abantu, don't give up in this life, tukemere gupfukamira ubuzima, komeza ugerageze amahirwe yawe, komeza urwane kuzageza utsinze ugeze kucyo wifuza kugeraho. Murakoze cyane. Iyi ni platform ya motivation speech nkuko nayivuze, muri yegerejwe muzamuye visite muyirebe ubaye ubikunze. Ndizera ko tuzagenda tuganira ibintu byinshi byiza, ariko main purpose cyangwa se intego y'umunsi, tugacike intege muri ubu buzima, komeza ugerageze, komeza urwane nabwo, komeza uhatane kuzageza utsinze. Murakoze cyane, Imana ibamugisha. Bye.